Ndagenda Ntaho pe. ujya. Chéri, ndagenda. Ndakwinginze pe, mbabarira umvire mu buzima rwose. Niba n'ibyo wantanzeho byose pe uri kubyicuza, wenda ubwire nzabikwishyura. Oya, ariko njye ntabwo ndi kukwishyuza. Gusa ndagira ngo nkubwire ko njye mfite uburyo bwose bushoboka kugira ngo utazajya kure. Ego mwana, kutarwiyambitse ni amahoro mukobwa? Ma, ntabwo mbwiyambitse pe. Wowe urinde ubwira umugore wanjye ngo yiyahure cyangwa kwica? Eh? Nta soni? Niko sha, uzi ko umukobwa wanjye yajyaga ambwira ko abayeho mu bucaka, nkagira ngo arabeshya? Rwose nimumbabarire ntukure, ntabwo nari namenye ko nyine ari mwebwe. Ahubwo se muranywa iki? Turanywa iki? Kamwe basi. Hano aratinyuka Peter, yiyita se wakubyaye. Ngewe muzihe? Nigeze mpura nawe? Ngewe uriya muvuno dore niba namwita impongo, niba namwita isha. Nkabona arakariyumanganyije, nkabona nyine sinzi ibintu byabo, uri kumva? Iratangira kontorora ikirenge cye, uko atera intambwe ajya kugikandagiza, ajya abanza cekinge neza. Ni njye kamaze nkubwira, nakubwize n'ukuri, sibyo? Ibintu byose ni wowe wabitangije, uramwakira umugabo hano mu rugo, yuza kumbwira ngo nimusohore. Namubabariye, ubwo nta kundi. Ubu wamubabariye? Cyane. Wamubabariye? Cyane. Kubera ko wamubabariye rero, nanjye nampa amafaranga yanjye. Amazi. Nta None n'ikindi. Iryo deni nari kwishyura neza, aho mwagiriye iryo deni ry'amafaranga wayari ngo ugiye kumwaka Aho miliyoni 10. bongere nkakubwira ayanyuma, nsanga atetse nshyiramo amabuye. Ikibazo waba no kumpima, ariko si Nushaka ujye ukemure, ni wowe wihimye. Hanyuma se reka basi, reka ko nyine ubwo wamushyigikiye, ubwo yarya iki? Uzaza kurya iwawe? Nashaka ajya azamugaburira ahubwo ubwo Ubwo ngubwo. nta kibazo, ubwo reka nawe uramujyanye, sawa. Ariko ntanamwemera. Ikizi? Ntamwemera. Ariko se mama, ubundi ibintu ukora uba wumva ufite umutwe Ariko n'ikibazo? kariya uriya wamujugunya ni agapfunyika ka kabutindi bajugunya munsi y'uko kakagaruka, ni gatiki. Ah, ni agati kavumwe. Mwese ni agati katetswe n'Uwiteka. Oya, ntabwo ugiye ibyo mbizi. Ariko mama, nuko wenda uri kumva nseka kubera ibintu uri kunsetsa ngo ibihumbi, ngo miliyoni, ukansetsa ngo ibiki. Reka mbanze nkubwire mama, ibyo byose niba bitangiye rwose, reka wenda tunutuze, sibyo? Reka tuve mu bintu bya burake. Iyo mbere ataza kuza ngo yahukanire iwawe, yongere atorome agaruke hano, kandi ari wowe umwinjije ku nyungu zawe gusa, muri miliyoni ni ibiki? Reka mbanze nkubwire akantu kamwe, urumva? Njyewe ikintu nafatishije urakizi, yaje ambwira amafaranga miliyoni 10 n'isi. Ndabyumva. Urumva? Amfatisha ayo mafaranga, nawe numva ayo mafaranga miliyoni 12, mbona uruhato rugiye kukwica uruhato, urumva? Ndavuga nti nanjye bariya bagore nta n'ikindi kintu wabaryaho. Nzaya. Nzajya umuhungu wanjye nawe aruhuke imirwa n'imihate, urumva? Areka ntabwo nakururaga mvuga nti nawe waryaho ukagira Ndabyumva. umutu. Umva, itegeko nongeye gushyira kuri aba bagore, yaba akayashyira amafaranga afite hano ku meza, Niko bimeze. nabwo yashyire ku meza, utayashyize ku meza Hanze, hanze. Nyine ko aribyo ndi kubabwira, chéri. Ibyo uvuga ndi kubyumva, ariko nanjye banza wumve ibyo ndi kukubwira. Nawe se numva atari bifite agaciro? Wanjye Njyewe. Mumbabarire mumbwire, nka buriya ririya kosa ringana kure mwarikoreye iki koko? Njyewe nibyo ndi kukubwira nyine. Njyewe mbere namwirukanye, namubwira ati n'ubundi nari nakwirukanye, nafashe decision, ni mama wakugore kubera amafaranga imbere yatoreye yamushyira arabyara, n'umuto mvira mu nzu. Hanyuma? Urumva, njyewe nzi ko umurinzi yamusohoye, njya kubona mbona mbwira. Undi ubagwa hose. Umurinzi? Hanyuma? Umurinzi ngeze arambwira ngo byakomeye, atangiye kuvuga mbere, namubwira ati nizere ko ari inyuma y'igipangu, simushaka, nawe agenda muzirike amaguru n'amaboko ngo inyuma y'igipangu. Hanyuma mubwira nkamubwiye yuko ngo agiye kwiyahura, amuhaye 5000, akambwira ati hano mfite 5000, ngo ngende mugure Kandi umugore. areka ishyano se rikagenda. Ariko ubundi sibyo ko buri wese areba ibyo, wowe kuri kureba inyungu zawe ngo usigarane z'abagabo bari aho ngaho uhatiriza, wumva umuntu ari kwiyahurira mu rugo rwanjye ukagenda bite? None se yari kwiyahura hano mu rugo? Cyangwa ari kujya kwiyahurira mu gihe. Aho yaba yiyahuriye hose se ninde bafitanye ikibazo? Ubu ngubu urumva ntuza polisi cyangwa se RIB ari abantu bicaye aho ngaho ku buryo batabanza kubaza kuba icyo umuntu yiyahuye. Bakumva se ari umusazi, yarasanzwe asa wenda yirukanka ku musozi, tuvuge ko yari umusazi akaba yibeshye akiyahura. Babanza bakabaza uwo bafitanye ikibazo, kandi bafitanye ikibazo ninde? Ni njyewe. Rero yuze umbwira gutyo rero. Hanyuma se mwebwe mufitanye ikihe kibazo? Ubusa abandi bose nta bindi bibazo bafitanye, kuki mwumva ko ari mwebwe? Ubu se ntabwo namwirukanye mama, ntabwo yamukoreye aha ngaha, cyangwa ntabwo wowe ubizi? Ntacyo, wenda ibyo tubyihorere. Ikibazo ni uko muri kumbwira ibyo ngibyo kandi njyewe Murinzi yanyibwiye yuko ari mwebwe mwamubwiye ngo ntamusohore. Nta kibazo rero. Murinzi uwo nguwo nimba asigaye mubona ibitabo simbizi. Ubundi se aguha raporo nkande, cyangwa ujya kumubaza uburyo yaje aha ngaha, urabizi? Nese Bera, unzaniye amafaranga wanyemereye? Eh? Nese ko nkabona wubika umutwe nk'intama, urayazanye cyangwa ntayuzanye? Reka nkubwire mwana, gumya kumbeshya, umbeshya, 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 urandagira unyindagira, ubona ndi ihene, ndi inka, ndi iki? Eh? Ariko mukecuru, ni ukuri ntabwo nigeze nkubeshya. Ariko ubundi njyewe ndebye, ni ukuri mba mbona utarankunda. Ariko we, njyewe reka nkubwire, ibi byose niwanteje uburakari. Nari nakubwiye ngo icyumve, twasezeranye yuko ibibazo byose mugiye no kubijyamo mukanasezerana. Ibi byose si ubwo bura, ahubwo reka mbaze nkubwire, kubera ko usiga wifashe gutyo ngo ugiye kuzana amafaranga, uragenda uribyimbya, ujya mu nzu y'umuhungu wanjye, mujya kundeshereza umutwe. Umva, mwese mwese mwaraje musanga iriya nzu yarubatswe uko yubatswe, ntabwo mukuzi, ni imitsi y'umuhungu wanjye. Ahubwo reka nkwereke, ngiye kuza mpafunge, urumva? Nimara kuhafunga, umuhungu wanjye aze tubane muri iyi nzu. Iriya nzu tuyikodeshe, ijye ibyara amafaranga, nawe agire ikintu amumarira. Ariko mukecuru, koko wambabariye ukanyumva koko? Ni ukuri ntabwo nakubeshye pe, ntabwo nakubeshye. Gusa nyine impungenge ngira, hari igihe nyine mba mbona utankunda, nese umbwira nabi, nyine nkabona wantakarije icyizere. Nese ubwo wowe? Kowe hazi kwiyorobeka ko ntabwo utakariza icyizere. None se wavuye hano umbwira ko ugiye kuzana amafaranga, uragenda ugenda uturama naho musangiyeyo, wambwiye ngo iki? Urandagira ngo rwose umushyitsi iki byose. Umva, reka mbaze mubwire, mubibeshye ibyo wanyibeshyeho. Ariko mukecuru, ni ukuri ntabwo nigeze nkubeshya pe, nubwo ngize ntekereza gukinisha umukecuru nkawe kandi uri n'amabukwe. Rega ndakubaha kuko wambyariye umugabo. Gusa nyine ikintu kiba cyatumye naguha amafaranga yawe ni uko nyine nari ntegereje umuhungu wawe. Umutegereza se, umutegereza niki? Eh, ategereza umuhungu wanjye? Mbese ko wagiye nyine ugiye kuyazana, ntugende ngo uyazane, ahubwo ngo ukagenda ngo ugiye kwiyahura. Mukecuru, ni ukuri nari ngiye kwiyahura kandi ntabwo ari ukukubeshya, nari ngiye kwiyahura pe. None se wabuze iki? Wabuze umugozi, wabuze agaside, wabuze uruzi? Nanze kwiyahura nyine ntasoje isezerano nari naragusezeranyije pe. Uzarisoza ryari? Numvaga nyine ngomba kubanza nkaguha amafaranga yawe, nkazapfa noneho muvuyemo umwenda. Ariko nyine mwakire. Kareza hasi. Mwakire amafaranga yanyu, ni ukuri arimo. Tisana numva rero amakuru yawe rero. Neza. Umva, ndakwemeye. None nakaye mbona iminwa yawe yagagira ngo urabeshya, ntabwo ubeshya rwose. Mukecuru, ntabwo napfa nasoje isezerano ryanjye, ni ukuri. Sha, uvugisha ukuri, ndanakwemeye rwose, umugabo rero. Sha, ceceka. Ni ukuri urakoze. Ntukiyahure. Ni ukuri, kandi n'ibindi byose, ikibazo cyose uzagira ujye umbwira, ngenda hari nk'umukazana wawe. Yego rwose. Uzi ko nzi ko umbeshya? Ntabwo wambeshya, ahubwo ni uko urakoze. Ntabwo nakubeshya, Ntari. ni ukuri. Yewe we, sha, uri mwiza pe. Uri mwiza, ndagukunze. Kudasubiza se, kutajya kureba nk'intuza nk'ururagara bakuye mu ntuza mu mazi barurobye rumaze kubura amazi. Ariko se ngubwo ngubwo murantukiriye. Nakubajije, Muriza guha ripoti ntayo. None se ko nari mubajije, kandi ko naje hano muri salo mbona musohotse mugenda ntazi ukuntu mumeze, ubwo kuba namubajije nakoze ikosa? None se ntabwo rero wari ngo ninsohoke vuba vuba ntusanga ahubwo yanyweye na sida? Murinzi se niwe wari ubasohoye? Njyewe Murinzi yambwiye ngo nimba ntagiye gukemura ikibazo cy'umugore, ngo njye aragenda ajye kuri polisi itange ripoti. Yaravuze ati njye nshinzwe umutekano hano, kandi ikibazo cyose cyaba nanjye bakimbaza. Kandi kuko nanjye nkumva nibyo. Ati ubwo rero ndagenda ndipotinge kuri polisi nikiba ububizi, kuko umugore yagusabye imbabazi wazimwemye. Ah, bivuze ko Umurinzi ari ku ruhande rwa Bera? Ntabwo nzi nimba ari ku ruhande rwa Bera cyangwa se ku ruhande rwa Yena cyangwa se kuki. Njye icyo nagiye ndakora, naturishije Bera, ndamugarura, aza hano, yicara hano n'ubundi, ariko byanga bikunde n'ubundi rusibiye aho ruzanyura. Rusubiye aho ruzanyura, ni ukuvuga ngo? N'ubundi uko byagenda kose, ari igihe muzashiduka, yaba wowe cyangwa se mwese, n'ubundi nzamwirukana. Urumva? Nta mwirirwa mujya, ariko ubundi kubera iki muba mwumva ko umuntu atari ntuzi? Umva ukuntu ahubwo bimeze, urumva muba mumeze nk'aho muzi ko umuntu adatekereza. Amafaranga yose mufite mutashyira hano ku meza, yaba wowe, yaba na Bera, mwese mutahe izina ry'Imana, wenda nzabaho ko Imana Noneho yanjye. amafaranga niyo mudushaka? Hanyuma yo mutunze amaziki kari kugenda nteza ibibazo, ubwo yaza kuba nta mafaranga afite bajya kugura umugozi. Umugozi si ugura angahe? N'ibiceri 200 ko Umva. wawugura? Umva ukuntu ibintu bimeze, amafaranga mufite yose murashyira ku meza. Yose yose? Yose. Dushakishe ikintu dukora kizima hano muri uru rugo. Nimba mubyanze, ubwo bivuze ko tutari mu rugo twese. Mufate inzira mwese, mutumuke, mugende muvanga. Ntabwo ari njye uzajya uhora uhaha, nshaka imiti ya toilette, ngura amasabune, mbagaburira, ngira ibintu byose. Muri aho ngo mufite amafaranga yo kugira ngo abantu bagumye banyirukanke. Muri abagabo rero mugomba kubikora nyine mu Ntacyo nshake, mbe ndi ntuza, mbe ndi igihugu, ubwo wumva ndi abagabo. Ndavuga nyine mu Umva ukuntu bimeze, murashyira amafaranga hano ku ntuza, ku meza, mwese, wowe na Bera, muyazane dushake umushinga dukora. Twashaka ikinkayeri, twashaka iduka, twakora uruganda, twakora hoteli, twafungura na televiziyo, twagira ute, byose ni kimwe. Ariko murashyiraho umubare umuntu ari buzane? Umubare wikize? Amafaranga yose mufite murayazana. Reka umutungo ni jese ko wanjye muwujera, uwanjye ko muwujera. Ubujera gute? Sawa. Ariko ubwo turakubita hasi wa batatu, murazana nanjye nzane na Bera azane. Umugore wundi ni uryo, uwanjye mumaze kumumara. Amafaranga yanjye ntabwo ariyo muryamo, ntabwo ariyo mukoresha muri ibyo bisatsi byanyu byo. Rwose. Ahubwo undi reka mbanze mbabaza, abagore sibyo ko mugira ubugugu? Kuko babivuze ukuri, umugore ashobora kuba ngo afite ngo miliyoni, yarangiza akagusaba ngo isabune cyangwa se umunyu cyangwa se ikibiriti cy'icumi. Mumbwire ngo mbahe amafaranga yo kwisukisha y'imisatsi, mufite amafaranga angana utyo, ubundi muba mufite mu bwonko hatekereza? Ariko usibye nuko mwabigize intambara, ubundi mwayishyira rero ko njye amafaranga mfite ndi buyabahereze. Yose ariko. Ibyo ntacyo bitwaye. Yose. Pfa kuba tugiye kuyakoresha iterambere ry'urugo. Njyewe se hari ikintu mvuze mwahebye mbwira ngo Bera yagarutse nyine, kandi byose ni mama wabitangiye. Mama yamureka ntamwakire, mama yanampamagaye, njye ngiwe ndagenda, naramubwiye akimpamagara, naramubwiye ati sinshaka kuvugana na Bera, aragenda amwohereza ngo ajya kwirira. Nyuma yaho ubwo rero baje gupanga, bagapanga, Bera akagaruka nkamusanga mu nzu, I don't know. Ariko ke, uravugisha ukuri koko? Ibintu uri kumbwira nibyo? Ibintu ndi kukubwira rwose ni ukuri kuzuye, kuko nyine umukecuru niyo yabigizemo uruhare kugira ngo agaruke hano. Ese urambwira gute ko Bera yaba yaragarutse muri uru rugo? Kuko mu by'ukuri mukecuru se yabigenje ate kugira ngo agaruke? Sinzi ukuntu yabigenje, gusa nyine Rafi yambwiye ko ari amafaranga ngo Bera yaragarutse kureba hano. Gusa mukecuru ko yari ashyigikiye Raki, yaje kugarura Bera gute koko muri uru rugo? Nanjye nicyo kintu cyanyobeye, ariko nyine nta kundi, nyine tugomba kwiyakira. Mana yanjye, agahinda gashira kandi ari bagara koko. Wowe cyane nyine nuko wahise wigendera ntumenye ibyabaye, ariko twebwe twasigaye mu gahinda. Ibaze ni ukuri. Byaraducanze nyine, tugera aho turiyakira, birarangira. Ubu se ameze ate muri uru rugo koko? Ameze ate se nyine, ni kwa kundi. Bera se wowe uramuyobewe nyine, ni kwa kundi adutesha umutwe, atwiryaho, twarabimenyereye, twebwe twabifashe nk'ibisanzwe. Nta nubwo yanagarutse ngo byibuze acishe makeya nk'umuntu ugize amahirwe yo kongera kugaruka. Ahubwo yaje nyine yishimye, ariko twishima hejuru ko yagarutse. Acisha make se gute Bera? Ese noneho harakorwa iki koko? Nanjye byanshanze pe. Gusa nyine se n'iki kindi twarenzaho? Ni ugutuza nyine tukamwihorera. Ibyo nyine bajya bavuga ngo akiziritse ku muhoro agasiga kawuciye, nawe ndabona yariziritse neza neza burundu. Bera, urakoze rwose, ni umwana mwiza, ndagukunze. Ni ukuri. Pe, ndagukunze pe. Nawe urakoze kwishima kandi urakoze kwakira nyine impano yanjye. Sha, urakoze pe, kandi umugisha. Mbese Bera, urahita ugenda se? Uragenda utariye? Si ukurya biri ngombwa, mukecuru? Oya, ntabwo wagenda utariye. Ahubwo rero ubu se hatagira umuntu uza akagarukana akagakapu, ariko genda shawe. Abagenda mbika. Ntabwo ari na byiza kwicarana aha ngaha kuko abajura bashobora no kuza. Mukecuru, ndakwemeje, ndumva noneho nizere ko igitego nitsinze. Umuhungu wawe noneho banza mwegukanye, ko nta kuntu wanyanga mpaye amafaranga angana gutya. Ariko umva none ni ukujya nza ukanterera amasaro. Umva cyombi. Harya baragenda utariye? Ntabwo biri ngombwa kurya, mukecuru. Ahubwo reka mbanze nkubwire, uzagashya kuva uyu munsi ubu muhungu wanjye nibwo ajya kukwirukana bya nyabyo bisusurutse bive bemeye. Kuko Bera, umva, reka nkubwire, ukijya no muri yabo ndakwanga n'inzoka yagira kwanga. Burya usibye ko niyumanganya, niyo nkubonye mba numva agiye kuruka, kuko kuva nakubona muri uriya rugo ntabwo nigeze nezerwa na gato. Urumva, burya niyo mvuye iwanyu ngenda nduka nkukubise amaso, ngenda nduka inzira zose. Ariko mukecuru, ni ukuri reka mubwire pe, ni ukuri mfite n'andi mafaranga basi aranywaye, nimba ari makeya mfite n'ayandi, ni ukuri. Nageze guha ufite na zahabu na diyama. Umva, niyo washaka, niyo yaba ari amadolari ariya arahagije. Kuko reka nkubwire, iriya ni nk'igihembo umpaye cy'uko nabyaye umuhungu wanjye nkamurera agakura akaza mukirwa mumwisararangaho umuca imitsi, urya guhahira. Wumva nyiramari udashoboye koza isahani, niwe nyiramariza imbabazi, udashoboye no kuba wahata ibijumba, ngo ufite intoki, ngo ntiwakora amakakama. Ariko burya mbareba we, ngo ntiwakura mu nzu, ngo umuhungu wanjye ngo araza n'abapagasi ye. Wumva, reka mbanze nkubwire, ahubwo uyu munsi sinzongera no kugusanga mu gipangu cy'umuhungu wanjye. Urumva, ijigo ryaruzuye, mwararyujuje wagira ngo ni iry'injangwe yahaze amata. Gusa ibyo muba muvuga ni ibiki? Ni ibikira? Taha ujye iwanyu, niba udafite iwanyu ujye mu rubingo hariya hirya. Hasi ubundi aho yagutoraguye afite amafaranga, amafaranga aze ni igiki? Ntasore. Ariko mukecuru, koko ubwo ni ukumbwiye mu by'ukuri? Umva, ndakwanze ntivamo, ndagukunda. Genda ahubwo, egera vuba umukire no mu rugo, ntuzanagaruke hano. Ugende, ugende, urandirira se, urandirira igiki? Mukecuru, wambabariye koko mu by'ukuri. Imbabazi ziba kwa muganga, ntabwo hano ari mu bitaro. Ntasore. Ariko reka nkubwire, nyiramari umuntu utashoboye gufata ikintu niwe nyiramariza y'imbabazi baririmbye, ngo ntiyazi koza igikombe, ntazi koza, ngo ntiyavoma, ntabwo nafura, ntabwo nagira gute iya. Ahubwo Pame, ikintu gitangaje cyagiye muhagaze hariya ku cyumba, niwe wari urimo, ibyo mwavugaga byose yarabyumvise. Uravugisha ukuri? Niwe wari wicayemo yanze kuvuga. Ubu yaba yarumvise ibintu byose navuze, akamenya yuko mba ndi kumuca inyuma mugambane. Simbizi, ashobora kuba yarabyumvise, kuko nta kuntu ataba yarabyumvise, kuko n'ibyo mwavuzeho numvise yabicyuriye Raki, ariko nyine Raki ntabwo yambwiye ibyo ari byo. Naho ubuse nzongera kumukuramo amakuru gutya, kandi icyo kintu cyajyaga kimfasha? Simbizi, ariko nyine ni ibimureba, kudataye iwe se nta bintu by'ubwoba. Nashaka arakare cyangwa azanabyihorere wanamuganye, nta nunze sintahiwe, ntangaburira, ni akazi mwihore. Ariko buriya nanjye wenda nshobora no kuzamuyobera nyuma nkanamujijisha, nkamubwira yuko nagira ngo numve ibyo arakare bumbwiye. Nkunda ko ubundi uzi ubwenge kandi azahita abyumva cyane. Nshobora nyine guhita amubwira amujijisha ngo nagira ngo numve amagambo nyine ari buve muri Raki, hanyuma njye kumuha raporo y'uko ibintu bimeze. Niko bimeze rwose, azahita abyemera, umva vuba vuba. Ahubwo nyine umva, Bera yaratuzengereje pe. Mukecuru, ko kwambabariye mu by'ukuri. Nkubabarira se ngo bareke wamarira icyo umuhungu wanjye? None se reka mbanze nkubwire, buri urutaraki uwoza amasahane, agateka ibintu byose, agafata imyeyo agakoma. None se umuhungu wanjye reka agusigarane, sibyo? Uzakora iki? Wowe uzasigara umurya? Ndashaka abakozi, ndabafura, aboza ibyombo, abateka. Arega hari n'igihe umukozi uzaba wamubura, ugasanga urimo uramubwira ngo nafate imyeyo akubure. Urumva, ntabwo ariko nareze umwana njyewe. Rero reka nkubwire, ntabwo ari uko nareze, nta nubwo ari n'uko ndera. Numva nta n'ikintu wakorera, wakora ngo kinezeze. Ni igiki? Mukecuru, ukuri reka mbwire pe, mbabara ni ukuri. Guhera uyu munsi ndabikora byose, ni ukuri. Ngiye kujya mfasha Raki, nkubure, nteke, nyine byose mbikore, ni ukuri. Ngo akazi kawe uzatonyera inzara, nurangiza ngo uryame wigarike. Ahari se wabonye umuhungu yari aho kuza kwigarika? Umva, reka nkubwire we, ndakwanze. Mukecuru, Simba. Wambabariye koko? Ndakubwiye ko utari mbabarira, mbabarira, ndumva ngiye kuruka. Iruka, mvira mu rugo, agenda. Mukecuru, Iruka. wambabariye koko? Iruka, ush. Ndatuma mruka muza kuntera ikirungura n'ukuntu wanyiciye umwana, ukamwonona, ukamugira nk'imbwa yawe. Hasoni uza kumwibyindaho gusa, ukagira ngo ugende mbyitaye sha. Chéri, erega njyewe ibyo ntabwo ari ikibazo pe, kandi ngira ngo murabizi ko nabibemereye. Ariko rero ikintu ni kimwe, amafaranga yanjye yose ndayakubita hasi ari uko Bera nawe azanyaye. Ko kagapina nababwiye, none se urareba kuri Bera gute? None kuki Bera yarya imitsi yanjye se, ni ukubera iki? Hanyuma se njye urabona mfite imitsi uwanjye n'uwanyu n'uwanyu mwese kanjye uhahana hasi? Ubundi iyo bavuze uburinganire mwumva iki? Uburinganire? Reka tuvuge, iyo bavuze uburinganire mwumva iki? Uburinganire nyine turabyumva. Eh. Umugore aba agomba kurya imitsi y'umugabo, n'umugabo akarya iy'umugore. Ariko se nawe mu gihe umugabo atabishaka? Ntabwo rero uburinganire ari icyo bivuze, ahubwo biba bishatse kuvuga ko bose bagomba guhuriza hamwe, umwe agakora undi agakora, bikazamukira Nyine nibyo rimwe. mvuga. Kuko gukora murabishoboye, urumva, kereka nimba muzaba mugumyemo. Tugira ute? Murangwaho murabo ku munwa gusa. Iyo ntabwo turi abo ku munwa, kuko turi abo ku munwa amafaranga dufite ntabwo twaba tuyafite. Sawa, nta kibazo. Noneho njyewe ubwo ubahahira munyita iki? Umugabo wacu. Sawa, ntacyo, nanjye ndaje nze nkwereke ko noneho uru rugo nshobora gufata icyemezo, ibintu byose biri aha ngaha n'iyi nzu nkayishyira hasi nkayigurisha. Mukayigurisha? Kuko mbona uturumbuye amaso se n'iyawe, cyangwa iyi nzu yari iyo wabyara? Inzu njye ntabwo nayibyara, ahubwo nzababyarira umwana w'ikigona. Mbese hari iwanyu banzanye? Rero nishatse mfite uburenganzira bwo kuyigurisha, nanayigurisha njye ngaturongera nkigenda, njye DJ. Mukajya hehe gushaka abandi bagore? Nshaka nkanasohoka. Ubu si inzu bamburira miliyoni byibura 70 bampa cyangwa 50. Mukayagira? Miliyoni 50 uzampagarika byibura i Kayiro mu Misiri, nanjye wenda nkajya mu bigeragezo bya Farawo. Ahubwo se ke akari hehe ngo tugire ibintu twipangira? Nakisi mupange se, mupange ibiki? Rwose ubu se urabona twakicara kandi Bera yagarutse hano? Ubwo nyine birasaba ko twongera tugapanga indi mipango mishyashya. Cyakora njyewe pame, ntakubeshye, njye ndumva nashyira agapira hasi, ndumva amaze gucika intege, kuko n'ubundi Bera nta hantu azajya pe, aragenda akagaruka. Ubwo se koko ibyo ni ibiki? Ariko ke, uzi ko waba utangiye kuzana ubugoryi? Gute se? Waba urambiwe kare. Ubu ngubu urabona igihe cyose gishize turwana n'ibi bintu, aka kanya nibwo twarambirwa tugacika intege? Aha none se ubundi kagenda akagaruka, njye n'ubundi nyine numva ari cya kimwe gusa, yemera ko ari mu nzu tu. Oya, ntabwo twacika intege kuko tugomba gushyiramo ahubwo akabaraga. Ibyo kuba yaragarutse ntabwo bikwiye kudutera ubwoba, kubera ko natwe turacyashoboye gukora. Ibyo gukora ni byinshi. Wa mugana ako kantu niko tugomba gushyiramo imbaraga aho kuzigabanya tukazongera. Umva, nta mpamvu pe, tugomba kugira icyo dukora. Ahubwo kandi ujye turebera ko tubipange neza. Uko bimeze. Tubinonosore, kubera ko ibi bintu, ewana, njyewe ntabwo nashyira agapira hasi, ntibibaho. Ariko se ubu ngubu amaherezo ya Bera ni ayahe? Amaherezo ya Bera ni ayahe? Nyine uko byagenda kose ngenda bizi neza, n'ubundi bizarangira Bera avuye mu nzira. Dutegereze tubihange amaso, ntawamenya. Ntawamenya nyine, ariko nta mpamvu yo gucika intege. Wenda wasanga ari ikigeragezo cy'uru rugo, ariko kizageraho kikarangira. None se ari ikigeragezo kitagira iherezo? Ko mbona ubiseka se, urumva bisekeje? Umva, napfa kwemera kujya mu bigeragezo bya Farawo, ubu n'ubundi ntabwo mvuye mu bya ba Sofiya. Ku Mana y'isi n'ijuru! Ariko chéri, ubu murareba mukatugereranya na Rusufero koko, na Satani? Ubu murareba mukabona umugore mwiza nkanjye mugomba kumugereranya na Satani? None se ubu mutandukanye he na Derira, muze mukakira hasi mukagira ngo ubu chéri ni iki? Bivuze ko muba mwateze ibituza nyine, erega nizo nshingano zacu. Muri ba Derira ahubwo murabo kugira ngo munkirate, ariko reba. Icyo namwe mwazanye. Ariko reka maze mbabwire, sibyo? Mujye mutekereza nk'abantu b'abagore noneho bize, bafite n'ubwenge. Kuba mufite amafaranga ntagire ikintu ashobora kumara, ntabe yaba simbona n'itasi yimenetse hano, ntimubwira itasi yamenetse. Rega chéri, Ariko bimaze ntabwo muba mubishaka, ntabwo muduha umwanya ngo tuganire nk'umugore n'umugabo, turebe icyateza urugo rwacu imbere, ahubwo mwihugiraho, sinzi ibindi muba murimo none se. Ntihugirwa hose kandi inshingano zose ziba zindi urumva nabazanye. Ubu ngubu mutarebye agenda bite? Nk'ubu mujye guteka saa sita, ko numva no kubiteka mu birwanire, mugasanga nta biryo bihari, byagenda bite? Yego, no kubwira umugabo akabishaka. None none se. Twakora iki? Niyo mpamvu rero mba ngomba kuba ndiriza. Rero mwebwe mwaje aha ngaha kunshyira hasi, nibyo nahoze mbwira na Bera. Ba Kirisi bari kubaka amazu, nanjye ndi aho ngaho, ndi mu mazi abira. Bari kugira uti amafaranga mu gihe aka Nibayubake nyine se nyine, ko babonye injiji basoromamo amafaranga, babuzwa n'iki kuyubaka? Ariko nyine namwe ibintu mubigira Nimba mwiyita injiji, nimba mwiyita nawe ubwanyu mwemera ko muri injiji, kuki umuntu abita baderira n'ibiki byose mukababara? Ntabwo ndi injiji, nta nubwo ndi derira. Ubwenge ufite se ni ubuhe? Ubwenge ahubwo si ubwo ndafite ni ubuhe? Yewe, nta byakabuze. Byaka rega, byose nimwe mubitera. Nimba muticaje umugore ngo muganire, mwige buri kimwe cyose, iterambere ry'urugo, namwe mukaba mwibereye mu kuki se umugore batabitera Umuntu umugongo? Azabatereta kugeza ryari? Azabatereta mwinjiye mu rugo, akomeza anabatereta no kugira ngo mugire ibintu mukora hano? Rega guhata ni uguhoza. Ah. Maze mu muzirengagiza inshingano, amaherezo aba yayo. Mbega niwe mabuja? Ngewe kuko banza uransuhuza. Ah, mabuja, uraho neza? Ndaho ni ukuri. Urakomeye? Ndakomeye. Ah, nari ngukumbuye. Ah. None se? Sawa. Sha nyine, merci, wankoreye umuti. Ah, mabuja, ahubwo newe sinabikoze neza? Sha bikoze neza. Warambonye rero ko ntuje. Ariko ntabwo ntuje, ntabwo nishimye. Ngo iki? Umva nkubwire, umukecuru andiye miliyoni zanjye 12. 12 zose? 12 zose, n'igikapu nari njyanye cyanjye aragisigaranye. Mabuja, uzi aho yashyize ngo mpite njye kuyavanayo? Ndashaka we kumurogorera mu nzira. Ahubwo se uramuzi? Mabukwe sha. Nyoko bukwe? Mabukwe. Niwe ukuriye amafaranga? Sha byiho. Uyu mugabekazi w'umwami Uyu nkorera? nguyu ubona, ariko umva ubwire, ndashaka ko ava mu nzira akampunga, kuko ntabwo nabyihanganira. Cyo nasuzuguye bigeze hariya hejuru y'amafaranga yanjye. Umva nkubwire, Ntabwo mabuja. byavamo. Mabuja, kumwica birashoboka, ariko ntabwo byaba byoroshye. Ntabwo byaba byoroshye. Mama wa boss. Ahubwo wowe mbwira atarayajyana, dushakishe uburyo tuyavanayo. None se ko yashyize mu cyumba cye, urumva wajya Icyumba cye se? kugura- Icyumba cye ni iki? N'indake turazicukura tukinjirayo, ntanswe ibyo ngibyo. None se uribwira ko imyitozo twakoze ari iy'ubusa, cyangwa uribwira ko ndi hano bwose yampaye akazi atanyizeye? Amanyanga yose ashoboka twayakora, ariko amafaranga miliyoni 12 zose? 12 Wowe miliyoni. niba utazishaka, ngewe mbwira nshakishe uko nzivanayo. Umva, umukecuru aransuzuguye, arampangayikishije, ariko mva mubwire. Ndakumva. Mubwire n'ikindi, ndashaka ko nazajya kwinjira hano, ubu ubona yuko ari we, uzajya umubwira ngo hano mu gipangu harimo ikibazo, ntutume yinjiramo aha ngaha. Ibyo ntabwo byoroshye kuba wabikora. Umva nkubwire, buretse nawe na boss namuhagarika, kubera ko buriya boss aranyizera kandi yampaye akazi nshoboye, ariko kubw'umutekano we nshobora kumubwira ko atagomba kwinjira, ntiyinjire. Ubwo rero mama we ntabwo ari we wananira, kuko atagenda hano buri munsi. Namuhagarika rwose, nabimubwira ntiyinjiremo. Oya, niko bimeze. Niko bimeze. Ntabwo umukecuru rwose yanesha agaciro bigeze aha ngaha, kuko impamvu anashaka zinjira aha ngaha, arashaka kuza guteza akaduruvayo hano muri uru rugo nyine. Numvishe afite amahane ngo ntabwo nshaka, ngo aranyanga, ngo ibiki, ngo nashake ko mbana n'umuhungu we. Urumva aramutse ahinjiye akajya haza kenshi, kandi burya abahungu bumvira ba nyina. None? Rero urumva ko ibintu byose yaba bidobanganyije. Rero sinshaka ko azangarukira hano mu rugo, ajya hama hanze, mubwiye ko Tiana hari ikibazo, ntahinjire. Si icyo. Umva, ninabishaka nta nubwo azongera guhura n'umuhungu we. Oya, niko bimeze. Gusa ntabwo biba byoroshye gutandukanya umwana na nyina, ariko buriya aho bahurira hose, nubwo namusubizayo n'ubundi bazahura. Amusuye mu rugo iwe akamubwira ati umurinzi wawe ntabwo yemera ko ninjira mu gipangu. Urumva ko ahubwo nakoresha ibishoboka byose ntibazanahure, uretse ko bitanyorohera, ariko kutinjira hano byo ni nko kuzimya buji. Ntabwo byoroshye, ariko nyine wagerageza. Njyewe nzabigerageza kandi nzabigukorera ku bwawe. Ariko mabuja, urabona ntarakoze umuti, uzi ibintu namukoreye boss buriya Sha, umva amazi. kugira ngo abyizere. Umva, humura kandi umva. Njyewe naramubwiye, amubwira ati: "Umva, niba utinze rero kubikora, ngiye kujya kuripotinga kuri polisi." Okay. Ubundi ndumva Bella yamvumbuye neza neza. Ibyo niko bimeze pe, byanarangiye, ubu ntagaruriro. Kuva yamvumbuye, ubu ni hasi no hejuru. Nta kintu gishobora kunyuza, ubu ngubu bagiye kumpiga kuva hasi kugeza hejuru. Birumvikana pe, ahubwo si ubu ngubu, ariko nyine nta kundi, kandi nyine cyane ko n'ubundi wari ubyiteze. Rega n'ubundi ntabwo umuntu yakora ikintu ngo kizareke kumenyekana n'ubundi. Ariko n'ubundi yamvumbura atamvumbura, ati ntabwo ngomba gutuza. Nashyiraho abantu bo kumpiga, nanjye nzashyiraho abandi, hanyuma mpangane nawe. Ariko nibyo, nta mpamvu erega, umuntu aba agomba kwirwanaho. Ahubwo nyine byereka nkubwire ikibazo ubu ngubu mfite. Ubu umugabo yakaniye, ameze nabi. Ati iki se? Yambwiye ati amafaranga yose mfite ngomba kuyashyira ku meza n'aya Bera, ngo yose twese tugakubita hasi, ubundi ngo nyine ngo tugakora imishinga. Ubwo ni ubugoryi burenze n'ubundi bugoryi. Ubwo se urumva ibyo bintu wowe wabikora? Waba ukoze ubugoryi. Ufate amafaranga uyashyire ku meza, Bera afate amafaranga ayashyire ku meza, ngo mujye gukora umushinga, kandi uzi neza ko tugomba gusohora Bera muri runo rugo. Nimumara kuvanga imitungo se, azasohoka atarashyizemo amafaranga ye? Ariko uzi ko ako kantu ntigeze ngatekereza kamwe. Utibeshya ngo ukore ayo makosa. Niba nabikubwira, wowe wica amatwi ugira nkaho utabumvise, kuko Bera naramuka ashyize hasi amafaranga ye, nawe ugashyira hasi ayawe, biraba birangiye. Ubwo biraba byanzuye ko nta gusohoka, mugiye gushyira hamwe mugahuza nk'umuryango. Ubwo se uzabyihanganira, uzabishobora? Ikibazo ko umugabo yabigize sérieux cyane, kandi nanjye nari nabaye nk'ubyemera. Sérieux? Undi Lionel buriya waba muzima mu mutwe cyangwa? Umva, ntabwo mbizi pe. None se kare basi ungiriye iyihe nama? Njye ko numva neza neza byancanze mu mutwe. Sharake, ubu se koko nkubwire ngo iki? Keretse Mana yanjye, keretse wenda habaye nk'uburyo byashoboka aya mafaranga ukayatanga wenyine, Bera ntagire amafaranga atanga. Ubu se koko ubwo byaca mu zihe nzira se nibura nyine? Nyine ubu nanjye nicyo ndi kwibaza muri aka kanya, uburyo ushobora kuyatangamo wenyine. Hanyuma se ubwo ubundi niyemera kuyatanga nawe, ubwo urumva biri bugende gute? Mva nkubwire, Bera naramuka yemeye kuyatanga akayashyira hasi, wowe yawe ntuzayitange. Nabikubwiye, nkubwira ko nakwemeye kuyatanga, nawe ukora mu gutanza yawe, mwese mukayatangira rimwe. Ubwo nyine bizaba birangiye, muzaba mubaye nk'abasezeranye na Lionel. Yaba wowe ntiyakwirukana, yaba Bera ntiyamwirukana, kubera ko azaba ari gukoresha imitungo yayo. Ariko uzi ko ari byo, mu gihe nabyumva neza. Gusa byo izo nama mpaye niyo ndi bukurikize pe, kuko nimbona Bera ari bwemere kuyatanga, yemera kuyatanga, njye ndifata ntayo ndi gutanga. Ahubwo iyo Imana yari idufashije, Imana ikamufata nk'umutima akikomeza, yarangiza ntayatange, wenda wowe ukaba ari wowe uyatanga, ubundi mukiryohera na chéri wawe rwose mwimereye neza. Yaba byari gushoboka, kandi noneho urabona yaranakuvumbuye, nta kuntu wagenda umugira iyo nama. Ubu nyine ubu sinzi icyo gukora. Nta kintu twavugana, ndabizi. Imana aba ariyo yo kudutabara pe, kuko njye noneho ibintu bimaze kujya bincanga, bincanga, bikandenga neza neza, nkabura n'ikintu nkora. Nshaka ibyihorere, nanjye ubu ngubu ndi kumva ubwonko bwashyushye, ndumva ntazi ukuntu meze muri njyewe. Urabyumva neza, ndabimubwira, ndabimusobanurira, ndamwigisha, aravuga ati aho kugira ngo hano hagaragare umurambo unahagaragaye, umva bahita bagufunga. Oya, niko bimeze Ahita rwose. abyumva. Ahubwo mabuja, amasezerano yanjye? Reka nkubwire ibintu, umubiri nzaguha, amafaranga nzayaguha, umva, buri kimwe cyose. Wowe Umva, ntukagira ikibazo. Meranje icyarimwe, kandi umva, naragusobanuriye, kandi ndabizi ko abamabuja nkamwe beza. Oya, Namwe baba mufite ubu- ubwenge, ntimukaturusha ubwenge, urumva? Ariko reka Ntabwo nkubwire. nakurusha ubwenge, humura. Ibyo ngibyo ndakwizeye. Icya mbere burya ni ubwumvikane, sibyo? Ibyo ndakwizeye. Ahubwo mabuja, cya kintu muze nkubwira, ariya mafaranga miliyoni 12, aho kugira ngo uriya mukecuru azitunge, yazigwaho. Sha, erega Miliyoni 12, nubwo nyine ngiye mbifata nk'ubufaranga bukeya kuri njyewe, ariko ari amafaranga ni menshi. Reka mwebwe mwagezeyo mwahibaze, njyewe nyatunze. Uriya nawe aho yaba ayafite hose, nawe yanarwara n'umutima. Ahubwo miliyoni 12. Umva. Hmm? Umva mubwire. Genda ujye kuyazana. Genda uyazane. Ariko ntuyambaze. Nta kibazo rwose nabyo bitwaye. Imyitwarire. Nta kibazo byaba bitwaye. Mabuja, ndakwemera mwa. Urakoze, ni ukuri nanjye ndakwemera. Yes, njyewe ngiye gukoresha uko nshoboye, ndakoresha inzira zanjye. Ariya mafaranga ndakubwira ko nayabonye, gusa utahe utisubire. Oya rwose, erega umva rwose, erega urumva nta rwazongera no kunasuzugura kuriya rwose. Nta n'ikindi kintu yabona yitwaje yazitwaza nyine, kuko urumva nimba afite amafaranga angana kuriya, erega n'ubuzima yabugura. None cyane rwose. Niko bimeze. Ubwo rero dukoresha uko dushoboye, ahubwo bigende vuba. Njyewe ngiye kubyikorera kandi ndakubwira, ndaguha raporo nzima. Ahubwo mabuja, muri hano ufite ibibazo byinshi kandi urabizi ko nkwemera kubera amasezerano njyewe nawe dufitanye. Ndabyumva. Uzi ko uriya mugore rari ese ko ashaka kukwirukanisha? Sure? Vraiment, yarambwiye ngo kuki nakwirukanye, ngo ninjye no gusohora ibintu ako kanya. Hasi undi banyangiye icyo babahambira koko mu by'ukuri? Ntabwo mbizi. Ko nta muntu mba nabwiye nabi ko aribo banyenzi, ubundi banyangira iki? Ariko se mabuja, ubundi wowe nta défaut ubona wifiteho ku buryo abantu bose bakwanga? Mbona abantu bose baza hano, ngewe iperereza nikorera uko mba nkurikirana amakuru ya hano, mbona abantu bose baje hano, nta kibazo wumva wifiteho? Oya, ntacyo, ariko umva nkubwire, nta kuntu Lucky washakisha uburyo umusiga icyasha, ahubwo akaba ari ntanga kuva muri uru rugo ukamwirukanisha. Ibyo ngibyo byo nabikora, kuko nawe mufite mu kiganza umva gutya. Asundi reka mbanze mubaze, umbwire mwana umurimo, ubundi Lucky murakorana? Kandi umbwize ukuri. Ariko mabuja, nawe ushaka kwinjira mu mwobo kandi utashobora kwinjizamo n'umutwe. Ubwo urumva ibyo ngibyo bikureba koko? Ibyo byihorere, ahubwo wuzuze amasezerano. Urumva, yuzuza amasezerano yose, amafaranga nyabone, umubiri wanjye mubone, ubivangavange, ukore mélange. Ubundi nakubwira iki? Ibindi byose uzansaba. Sha nyine wowe wigira ikibazo, sibyo? Nta kibazo, reka nizere ko ibyo bya Lucky nabyo ugomba kubinyemurira. Njyana. Ko nta kuntu abantu bashobora kunsuzugura bigeze aho nkomeze byihangane, ntabwo byavamo rwose. Oya, ubuzima bwawe bwaba buri mu kaga. Niyo mpamvu rero ngomba gukoresha uko nshoboye, ariko nawe wubahiriza amasezerano. Oya rwose, nta kibazo, byose ngenza bikora. Kandi ndagukeneye. Niyo nkubonye numva nkwifuje, nabona iyo nzobe yawe, nabona ukuntu useka, njye ukanesha umutwe. Uravugisha ukuri? None ubwo se urumva wowe uri gukerererwa? Kandi umva, nubikora vuba nanjye nzagukorera umuti vuba. Sha Lucky, kugeza ubu ngubu, ubu Bera aradufite gutya mu ntoki, adufashe gutya. Sinzi icyo gukora pe, kandi byose noneho byatewe na mukecuru pe. Ubona nibura iyo nkimenya ko ari izo miliyoni 12 mukecuru ari gushaka, uzi ko nari guhita nyamuhereza wenda nkamuha na 20. Asha, abakecuru nabo rero, mana, ariko abakecuru bo bava bakagera, niyo yaba ari igiceri cya 50, pfa kuba uri bukimuye. Oya, sinzi indwara iba mu bakecuru. Hariya rwose mabukwe ni uko wenda nabivuga, wenda si ukumwubahuka pe, mabukwe ndanamukunda, ariko hariya yakunze amafaranga kurenza abantu pe. Yadutesheje agaciro. Amafaranga atuma mugarura hano mu rugo kandi ibintu byari bitangiye kuba mena. Sha mana, nawe hariya yarakabije, yaraduhemukiye. We yitaye ku mafaranga, ntiyareba kure ngo arebe nyuma y'ayo mafaranga ikiri buze kuba. Sha, ntabwo mbizi pe, gusa nyine byo wa mugani nk'uko bimbwiye, rero aradufite, kandi ubu noneho ndikibaza n'icyo gukora cyanyobeye. Mwese twakora iki ko ubu ngubu ubona adufite gutya, si no mu ntoki ahubwo no mu nzara hose adufitemo? Ubu ntitwavuga, ntitwakorora, ntitwacira, noneho nanjye bajyaga mpfa kumwinjira, ubu ngubu ntabwo nabona aho amera, yamaze kumvumba. Yakuvumbuye, nta kugenda umuryarya ngo umwigireho umwana mwiza, umuryarye bicemo, wapi, ahubwo yanagushambagura. Yaranyiyumviye, nta kintu twavugana pe. Yaranabimbwiye pe, ntarakwiyumvira uri guserebura wowe na Pamela, ntabwo nari nzi ko ibyanyu bimeze kuriya. Ikibazo. Arabimbwira amaso ku maso. Gusa nyine ntabwo tugomba kwicara, tugomba gushaka ubundi buryo, tukiga ubundi buryo ibintu byakorwamo. Mwese mama, mwumva iki? Amafaranga nayashyikiriye da. Miliyoni 12? Na kuki ndazifite hano mu nzu. Rero ayo mafaranga nibyo pe, ndanabishimye, ariko n'ubundi ikintu kinshimishije ni uko n'ubundi nyine byararangiye, ariko ntiyanshyize mu kaga. Ahubwo kuri yusi, uzi ko narabaye nk'umuntu wihangiye ivunja. Yagushyize mu kaga se, mu kaga kiki? Nyine nari nabaye nk'umuntu wihangiye ivunja, nirukana mbere, none arongera aragaruka kandi kubera ayo mafaranga. Ariko nyine ntacyo, ariko nawe namaze gufata umwanzuro: umugore utari kwemera gushyira amafaranga hasi afite, reka mbanze mubwire, ndamwirukana. Oya, umva, nta kindi, nanjye ngo ndagushyigikiye, nanjye ndagushyigikiye. Utemera kuzana umutungo ngo ushyire hasi mukore, baje kuguca imitsi gusa, ushaka kuguca imitsi hanze. Mama, ndakwemera ko nshyigikiye. Rwose. Ariko ubundi ikintu kindi twapfa ni uko gusa waba utari kunshyigikira, ariko iyo unshyigikiye mba ndi safe. None se ubundi ariya mafaranga yashakiraga, reka ndagira ngo nkuvane ku murimo mubi. Yari amafaranga y'umuntu no kuyakoresha, ariko nyine urumva ni za risk nyine tu. Bazambirwa bazataye. Oya, ntacyo, ariko byibura nanjye wa mugani hari ahantu mvuye areba ntibaje mfite amafaranga. Nyine Nayo bayakumazeho. Mfite inote. None se babura kuyamaraho gute? Umwe aravuga ngo umusatsi, undi umusatsi ntabwo uri mu gitenge, nanjye ndi igitenge Ahubwo naho wari amabuye mbese. Nuko ahubwo nakaba karaziye umuntu, mama. Ubu akaje karemerwa, ariko reka nkubwire, hari ikintu kigira igihe cyacyo, ikintu n'igihe cyacyo. Ariko iki gihe ni icyo gusasa inzobe, bakazana amafaranga yo gukora. Utayazi ibyo ni ikinanze kubyumvira, mama, biga niwo mwanzuro. Nta kundi byagenda rega, muri igihe ni ukumenya ubwenge. Iyo ubuze ubwenge n'ubundi urapfa, reka na Bibiliya irabivuga. Imana irakwica. Ahubwo ntabwo izina ryanyu rivuga ngo ufite ikimpereho. Iyo ufite duke, ahubwo n'utwo ufite uduhereza abakene. Icyo bishatse kuvuga, iyo ufite 1000 cyonyine, urumva, uragenda ukagikubita umuntu ufite magazine cyangwa se botike, akagukubita ikiro cy'umuceri, ugasigarana ubusa. Niko bimeze. Wamara kukirya cya kiro ukakinya, agasigarana inote yawe. Ni ukuvuga ngo amafaranga ajya hanze ari. Niko bimeze. Ariko nibyo, ni uko n'Imana yaremye isi, uzarebe tuno tugize dukeya two muri karitsiye twose ntidutemba dushaka aho inyanja iri. None se izigarara zose ntizigenda zigabura mu yindi migezi? Rero nanjye impamvu abagore bamaze kunsuzugura no ngubu amafaranga asigaye aba yaje, ariko nanjye gushakisha uburyo amafaranga niyibirira. Reka reka, bayakurushe barakurya. Batandye. Twagukoreye urabaha bakarya, twaba bakabura gusa, ibyo ni ibi. Uzi ko Raki nabimubwiye, arambwira ngo arashyira amafaranga hasi, ariko na Bella yashyize hasi. Ibyo byo kurebana aho rero, umugore wanga gushyira hasi amafaranga umwirukane, usigara akubita hasi umushinga ukorwa. Niko bimeze, kuko reka maze nkubwire nyine ikibazo cyabarebanaho naho bamubaza ese kubera muri ese mugiye kubwira ry'imitsi imitsi, noneho nkavuga njye se mfite umutsi wanjye, nkagira n'uwawe, nkagira n'uwa Bella, mwese ko ari njye murya, rero ngo wowe ngo uri umugabo. Noneho bayikumazeho. Uwanjye ahubwo barawonse uturasi twashize. Imitsi bayimazeho, barabihorere. Ni ukujya kwa muganga aho bamusaba amaraso, mbese urumva bataranyonse. Bihorere, ubwo icyo bashaka ni ukugumya kukonka. Bihorere. Ariko udasasa inzobe ngo avuge ati amafaranga ngaya ndayazana, ahagumya akayagundira, porotayi irakinguye. Ntoya basohoka. Rero papa, ubu wowe nta nubwo uzi ibintu byabaye. Ubwo Bella yarifashe akanga umugabo ngo agiye kwiyahura, ariko noneho yabinyujije muri uriya murinzi. Uriya murinzi aba ari uza arahagiserera, arahagiserera ngo Bella ngo agiye kwiyahura n'ibiki byose. Noneho ni gutyo byagenze? Sha, nuko byagenze pe. Se iki kintu cyangwa yaba yaraje ahubwo akamuha amafaranga? Gusa ibyo bintu ko ntarimo ndabyumva neza, Raki. Umva, ntabwo mbizi pe, gusa nabyo byashoboka. Ni ariko nkurikije ukuntu umugabo yabimbwiye, ahubwo Bella ashobora kuba akorana n'uriya murinzi. Kandi noneho ikibazo giteye n'agahinda, kiriya kirinzi ni njye wakizanye muri uru rugo. Oya Raki, ubundi hari ibintu bibiri: nimba ataramuhaye amafaranga, ashobora kuba yaraje wa mugani akazana iryo terabwoba ryo kwiyahura nyine, umurinzi nawe agahita apapa, akagira ubwoba, akavuga ati umuntu agiye gupfa, wenda bigahita bihera aho ngaho. Ariko njyewe ntabwo ndi kubyumva neza pe. Nanjye ntabwo, nanjye nyine nta mwanzuro uhamye mfite pe, nanjye ntabwo mbizi neza, ariko bashobora kuba bakorana pe, cyangwa Bella nyine yaramuhaye amafaranga, ubundi yarangiza akaza akagiserera umugabo, akamutera n'ubwoba, sinzi ngo ibyo yamubwira, ngo azahamagara ngo polisi, ngo umuntu ngo agiye kugwa muri uru rugo. Umugabo nyine nawe aragenda aramugarura. Ese turakora iki aha ngaha ra? Ese nimba yabakorana n'uriya murinzi, nta kuntu twabimunyuzaho, noneho tukabwira uwo murinzi akajya kumugira inama yo kwimana ayo mafaranga, tukareba wenda ko hari ikintu byatanga, cyangwa se wowe ukabimunyuzaho? Ariko ako kantu nako kashoboka, ntawamenya. Ese mama, aya mafaranga yaje tubigenze gute? Kuko n'ubundi ntakabaye, sibyo, ntakabaye nyereka, ariko ntari kuyareka, ariko Bella yagiye, kuko njye nta kintu amafaranga yari avuze. Bella yamviriye mu rugo, ariko ubwo yagarutse n'ubundi ntabwo kumiye ku munyatsi nyine. Ni ukuvuga ngo noneho tubigenze gute? Ari amafaranga rero. Bunyarekeye hano, urumva? Ahubwo bariya abagore babanze basase inzobe, bazana ayo mafaranga, noneho bamara kuyazana tuyahuze n'ariya, twige umushinga ubyara inyungu. Kereka rero se burirunguka cyane, ariko twanabireba ni cyangwa se iduka, cyangwa se tukaba twareba n'ukuntu twajya dufata biriya bisikana bikajya bituzanira ibintu hanze. Ariko nabyo byashoboka, cyangwa se tugashaka nk'isoko wenda, n'urugero nko mu Bushinwa, natwe tukaba dukora n'uruganda tukazana, byagira no tukabigurisha. Mwana, no gushaka umushinga uzajya uguha ifaranga nawe akakunywa. Nkabyimba. Akakumwakura. Cyane. Akagukiza imyaku n'imyate bariya abagore baguteye. Reka mukecuru, ubundi reka mbanze nkubwire, njye ngufi arumva undi ni uko hari igihe nyine umvangira gakeya. Areka kukuvangira, usibye ko mba nshaka ibintu biza ari byiza kuri wowe, ntabwo mba nkushakira ibibi. Ahubwo Satani azana ibintu akavangavanga kugira ngo aducemo iki? Amacakubiri. Oya, ariko nta impamvu Ariko n'ubundi. Ya Satani yamwaye. Oya, nta kibazo kabisa, ariko reka mbanze nkubwire, sibyo? Reka noneho nanjye njye mu rugo, njye noneho mbakoremo umukwabo umugore udashaka gutanga amafaranga. Hanze. Ahubwo Porotaye. Reka Ubanza mbanze nkubwire. uhakingure. Ahubwo reka ndafata n'umwanzuro. Ubanza uhakingure, umwereke tutazana amafaranga hariya. Mama, kuyavuga siko kuyamara. Reka mbanze ngereyo, ndaje nze numve ukuntu nanjye bari buze kunsobanurira, kandi nakubwiza ukuri ko biri buze gutanga umusaruro. Kagere mu rugo. Aragenda bayaguhe, bayazane. Nimba ushaka ko tukwamamariza kuri filimi zacu, reba nomero kuri iyi filimi, uduhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp, tugukorere akazi kose. Inkunga rero tubasaba nk'abafana bacu, niba utarakanda subscribe, dufashe nukuri uyikande, kandi subscribe ikandwa rimwe. Kimwe yuko hari n'abafite kuri telefone zabo hari abanditse s'abonner. Ni ukuri nimubikora muzaba mukoze cyane, ni inkunga yanyu ikomeye.